Nagiye urugamba rushyushye, mama wambyaye mutera agahinda. Nsiga ababyeyi nabishaka, data wambyaye ngo anteze gutsinda. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye. Igihe kimaze amatsiko nyamara se yo ngo azongeza hehe. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Warasabye Imana irabyumva, warize cyane ku mutima wawe. Kugira ngo nzaze unyakire nk'uko wari warabimenyereje. Wankumbuje utumunezero kuko wanyibagije bibi. Wankumbuje utumunezero kuko wanyibagije bibi. Uko biri n'urukundo ndahishiwe n'umupfasoni wese. Wariziritse ku mutima cyo nawe genda bikwambika ikamba. Ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro. Ibyiza byawe nzabirata maze babiburire igiciro. Reka nibagirweho imitima ibunganye itera umugongo. Ubiteye nuko mbona ibintu bisa naho byahindutse byose. Komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye. Komeza unyibutse ubwana bwacu n'ababyeyi n'igihe twataye. Sinagutaye n'iby'abana na rimwe ntakwibagiwe. Mu byiza ushimishwa n'iki ngo tugihumeka nyiguhe. Biganza bitari mu bwiko ndaguhaye cyo tunga icyo ushaka. Biganza bitari mu bwiko ndaguhaye cyo tunga icyo ushaka.